Ndagusuje kandi nkwifurije ibihe byiza ukurikiza Isimbi TV, nizere yuko umeze neza aho uri hatandukanye ku isi, kandi nizere yuko uri amahoro. Nk'uko bisanzwe amakuru n'ibiganiro biba ari akagaruka, mwese mbahaye ikaze ari mu bihugu bitandukanye, East Africa, mu Burundi by'umwihariko, ndetse na hano mu Rwanda mu ntara zinyuranye n'umujyi wa Kigali. Nkongera nkakira umuntu witwa Christian Mugunga, ushize namuganirije, ariko ndaje aradusobanurira neza. Christian, umeze neza? Murabo sabe amakuru yanyu. Nawe ndaho nishimiye kuba nongeye kuba ndi mu nzu iwacu kandi mu rugo. Nyensuze inshuti zanjye, inshuti z'u Rwanda, bariya mahanga atandukanye, bifuriza ihirwe muri byose barimo bakora. Yego. Christian Mugunga, muramwibuka, twaganiriye avuga kuri business akora yo gucuruza avoka azivana mu Rwanda azigemura hanze mu bihugu by'Abarabu, ni kure cyane ahantu azohereza. Yababwiye ibanga riba muri voka, wenda benshi bazi yuko ari urubuto umuntu akata akarurya ku biryo gusa, ariko hari ubundi buryo zibyazwamo umusaruro. Hari abandi usanga bazitera amabuye mu giturage, bazitera amabuye gusa kugira ngo zigwe hasi, nyamara ni imari ishyushye. Gusa Christian, twaraganiriye ubushize ugenda unsize mu bibazo bikomeye cyane. Christian, nsize mu bibazo wagiye udatanze contact y'uburyo abantu bakubona, buri wese agahamagara nsaba nimero yawe, urabizi neza ko wahise usubira mu bihugu by'Abarabu, ntiwasize nimero, ntiwasize uburyo abantu bakuvugisha. Hari abajene hano hanze baba bakeneye kwinjira muri business, hari abakeneye kumenya ukuntu muri Dubai bigenda, bashaka kwinjira muri ubwo buzima no kugira ngo nabo bashakishe uyu munsi ntabwo uri bubacike. Ndabakujugunyije rwose. Abajene bagenzi banjye barumuna banjye, nifuza ko batera imbere, kandi gutera imbere ni umutwe n'intego. Nkuko ubivuze, nagushyize mu bibazo byinshi cyane pe rwose. Uretse nawe n'inshuti zanjye bagiye baca kuri bakabasaba nimero, hari abagiye bazibona ko nimero yanjye ni ofisi yanjye. Rero kugira ngo umuntu wese nyimuhe byangura, ariko mbashaka kuganira n'abantu bose, urubyiruko, abakuru, kuko njye nimvamo muri bose. Hari abantu bakuze, abatoya, bose n'inshuti zanjye. Rero nimero byagorana, ariko ubwo urababwira rero uburyo bwa communication, kuko wamugana birumvikana. Niba ukora business hanze, byumvikana ko telefone ariyo ukoresha cyane ukominika n'abagukeneye n'abukeneye. Biragoye rero ko watanga nimero hano, haba umubare munini w'abantu bareba ibiganiro ntabwo basinzira, baguhamagara 24 ku yandi kandi ntiwabarenganya. Ubwo urabaha umuyoboro rero bakugereraho kandi woroheye buri wese, kuko hari abadafite uburyo bwa social media, so ati Instagram cyangwa Facebook, ariko urabaha umurongo ushoboka. Niba ari email, niba ari hari abakeneye kuba abapartenere bawe muri business, wabaha email, wabaha ikishoboka bakuvugishirizaho. Ntibatekereze yuko twibwo twabimye nimero, kuko watumye tugwa mu karengane gakomeye. Pole kabisa. Rero ahantu wamona byoroshye ni kuri Instagram yanjye. Instagram yanjye iroroshye, ni m@chrisd. bifatanye yego rwose. Hari abaciye baraza turaganira. m@chrisd niyo da itariho a da ya itariho da gusa. So nishya yindi nibagiye password yayo kubera ko yake ni ya gatatu, kubera ko mu mutwe wanjye mba afite byinshi cyane, njya gushaka nkabura password. Na Facebook ese nibura? Facebook rero nayo rero nk'ibyo byose. Facebook page yanjye ufite iwungubura nuba ari Mugunga Chris. Yes, nuba ariyo ndiho ubungubu. Hari ifoto yawe? Hari ifoto yanjye rwose. Baze kuri Instagram baforowinge kwanza, n'indirimbo ubutumwa bwabo mu ndirimbo iyo ushize rwose. N'indiri mu nzira iminsi mike babayibonye, nayo baba bambere kuyibona. Baze kuri Instagram bamfollowinge m@chrisd. Ya ifoto iriho ni cha na hash na r ngufi na m, si nka Christian nyine, na hash r i s s d. Okay. Umuntu agahita kubona. Agahita mbona. Hari ifoto yanjye. Nayo ni Chris. Chris Mugunga Chris. Mugunga Chris. Yeah, Mugunga Chris. Na email Christian? Email Mugunga Chris. 28 @gmail.com. Mugunga Chris 28 @gmail.com. Yeah.
ndumva hangaha nibura mwumve neza ko uyu mugabo ntabwo yansigiye cordonese ntabwo nari kubabarire kandi nawe uri mu kazi rwose bajye bihangana. So ikindi rero nk'uko nabivuze mbere, ikiganiro cyanjye abo cyafashije pe byanshimishije cyane ku nka Dubai hari abana huye nabo bari mu kazi kubera ikiganiro cyanjye barafungutse bari abana ba mama, umwana wa mama ariko byabaye kuba bashakisha ubuzima baza Dubai barakora bafite akazi. So uyu muhe nawe bakavuga ati naje Dubai kubera wowe, kubera ikiganiro cyawe cyarafashije, numva binshimishije cyane pe. Donc wahuye n'abasore b'Abanyarwanda bagiye Dubai gushaka ubuzima kubera Christian. Kubera Christian byamfashije cyane. Hari na famiye bampamagaye bafite abana bari Burayi, bati Christian rwose wadufashije abana bacu, wafashije mu kiganiro wakoze, mbese ubuzima bwawe bwatumye bakora bafite bashyizeho umuhate kugira ngo baziteze imbere. Numva biranshimishije cyane kuko ikoze ikintu kikagira impact nziza, biba byiza kurushaho. Biba byiza uko byagenda kose. Kiriya kiganiro cyafashije abantu benshi cyane, by'umwihariko abifuza kuba bakwinjira muri business cyangwa se abifuza guhindura ubuzima. Nanjye cyaramfashije kuko nkurikije urugendo rwawe ukuntu byagenze, wageze kuri ya stage y'ihene ryo gushaka ihene nyagasani harya ni ihene nyeruye cyane muri kaga centre nyakarambi. Nyeruye nayibone ku nyarubuye nyamugari mbe niho nayikunayikubiza. Urumva rero ko byadusigaye mu mutwe Christian, ikiganiro nka kiriya ni cyiza. Byaba byiza ko abajene muri iki gihe batakaza umwanya bareba ibintu bifite icyo babimariye mu buzima, kuko ibirangaza biri hano hanze ni byinshi, ibinyoma ni byinshi, ukuri niko guke. Ukuri rero bisaba ko umuntu akurikira inzozi ze, nukurikira bidafite agaciro inzozi ntabwo uzazigeraho. Nanone Christian, reka dusubire gato inyuma muri comments turebe ibyo abantu bibajije n'ibyo bakubajije, hanyuma nabo basubize. Nkore muri commentaires zigera muri 300 zirenga, abenshi nabonye icyo bifuza ari uko baba abapartenaire bawe, abapartners bawe muri business yo kugemura voka hanze y'u Rwanda. Benshi barashaka kuziguha ariko babuze uko bazikugezaho. Ubwo abapartenaire bawe bakugeraho gute? Umuntu ufite avoka wibereye ahantu kure mu cyaro rwose, umuntu ufite avoka yamfashije cyane azimara ko zarabuze, twaraziguze pe kugira ngo tubone, kugira ngo mbone ship mbese umusaruro ngeza ku ndege byose bigoranye. Abashipinga twabaye benshi, so ugasanga turazishaka turi benshi tukazibura. Nimba hari umuntu ufite abavoka yaba ari hose mu Rwanda, bavoka yitwa Fierte na Hasi, donc ntago ari avoka ibonetse? Oya, ntago ari yo yose. Ubwo nta muntu yamenye ubwoko gute? Barazizi bundi nimba azifite arazizi. Yitwa Hasi cyangwa se Fierte, igiye nkoresha igiye exporting a Fierte. Nizo ntwara Fierte. Zitwa Fierte. Uyifite rwose ajye ku Instagram yanjye anyandikire, ndahitamo mushaka pe kuko cyangwa email. Kuko narazi ko mu cyumweru nkira byubuze amavuka mu cyumweru nkira amavuka 15,000. 15,000 by'amavuka. Hagiye nyabura nkatwara atuzuye umukiriya wanjye ntishime, ariko ngize Imana nka nyabona ko mbikeneye byamfasha. Kuko ngize Imana Rwanda yacu rwose yadufasha, tudutwara amavuka nta kibazo, turashimye umuyobozi wa Rwanda n'igihugu cyacu badufasha mu gutera imbere. So rero Abanyarwanda bahinga amavoka, kuko mbwira urubyiruko bajye guhinga, kuko ushaka guca mu mujyi wambaye neza utakora ntacyo byakumarira. Jya guhinga, shaka isambu uhinge, wahinga avoka, wahinga urusenda uri export cyane, wahinga imboga, ibyo birajyanze kandi birakenewe cyane, kuko amaze kuba amakampani menshi cyane akenera urusenda, akenera imiteja, akenera amavoka, kandi ushaka kubyo biva mu Rwanda biba byinshi cyane ku isoko mpuzamahanga. Kuko nk'amavoka yatangiye ava muri East Africa, ariko mu Rwanda bataratangira, ariko twe twabitangiye, ubu tuzaka kundi bibuze amavoka akungwa cyane y'u Rwanda kubye ahangana nayo muri East Africa. Nibyo turi mu bungu kandi tumaze kugira bungu. Hanyuma hari abantu nabonye bari mu Buhinde bavuze ko ngo umuntu ngo yatwaye ni umunyarwanda ushobora kuba mu Buhinde, yajyanye avoka mu Buhinde imwe ngo yayigurishije 3,900 niba nibuka by'amanyarwanda, akubwira ko no mu Buhinde ari isoko rinini cyane ryavuze abantu bari haza, bivuze ngo uwo nguwo nawe bwo washaka uburyo umukontakta mukajya in touch mugakorana. Ubwo ngo namushaka kuko chance na Rwanda yagiye mu Buhinde yafunguye n'ingendo mu Buhinde yasubiye gufungura, ni amahirwe Rwanda yahanijya hose kuko turakora pe.
uwo rwose mu Buhinde ambwiye ivoka kuko bimeze ampa makuru kuna hagaze neza ubundi dukora akazi. Yes. Yabo yabyumvise email ndakora uko nshobaye nyandika hano hasi ku buryo biza korohera umuntu wari we wese ukeneye gukontakta Christian. Ubwo abantu bari mu ntara zitandukanye voka bake bagomba kukugezaho nizitwa fierite. Ntabwo ari voka yari yo. Oya ni fierite. Ngire ntwara fierite. Hari abatwara rizitwa hasi ariko nge ntwara fierite umukiriya wanje akunda fierite. Zivana akenshi nkunzi kunda nzikura Musanze, nzikura Gicumbi, nzikura za Gatsibo. Za Nyabihu, za Burera urumva ko hose mba nagiye mashakisha. Nge na za Rutsiro, nge na za Karongi nshakisha. Okay. Ubwo se ivoka 2015 mu cyumweru kuzibona biroroha ufite abantu bangana bate bagushakishiriza. Hari n'abakeneye ko bahakaze. Nari nkibagiwe. Unabitubwire. Rero ku mavoka. Kuno tuzibona. Hari nk'aba nk'ama amakampa ama amakoperative. Abafite ibiti. Muno twe tuvuga n'amakoperative cyase n'abasaruzi. Tukaba amafaranga bakazi dushakira. Twe tukajya cyo gupakira. Nta gushobora gufata umuntu ngo ugenje amavuka bikunde kuko umuntu afite nka Musanze afite abantu baho burira hari abantu baho gatsiba hari abantu baho niho bakura kugaza kamavuka kuba bafite ibyangombwa byo muri na yebo kuko ntago dukora mu kavuyo dukora n'ama cooperative y'abahinzi afite n'umuntu muri na yebo wasabye contact yawe nawe sinzi niba bashije ntago wose ndamushaka ntago namubonye muri na yebo rwose nari kashimira na yebo aradufashije cyane igihe gushaka service ya export baragufasha pe baguha inzira kwimeze bagufasha ikintu cyose ntago bagutererana so nabyo reka mbashimire niyo iryo mbavuga ko tugenda nuko nguko ni kamwe na ma cooperative ari hamwe uko nane bijya kujya yemeye ko exporting amavoka bagu cyangombwa no kubereka amasezerano nakoranye n'abahinzi. Okay. Hanyuma rero se abiyenterejeje kuri iyo business bo babigenza gute byangwa atangire gukora iyo business yo yavana avoka mu Rwanda akazohereza hanze cyangwa se ashaka kuba ari i Burundi cyangwa mu kindi gihugu akavuga ati nanjye aho ndi hari voka. Ariko wenda akaba yabashe kubona iki kiganiro wamufasha iki? Birasaba gushaka kwanza ntushobora kuvuga ngo ugiye gutwara amavoka hanze udafite uzaziha. Bisaba gushaka kwanza uzaziha. Nibiragoye. Kugira ngo ngiye mubone byarangoye cyane sabe. Byarangoye pe. Dubai dufite ahantu hitwa ni isoko ry'imbuto bita fruits market. Niriwe umunsi wose. Ngira mugenzi wa twari babiri tutanya ku exporting. Turazunguruka tuza kubona umuntu umwe avuga ati rero ha avoka zo mu Rwanda ntawe zikunzwe. Ari kundi za Kenya n'Uganda. Nubwo birambabaje cyane. Turazunguruka umunsi wose kugira tubona umuntu tuzazifata. So turatangira aho dutangira atabyumva neza ko tuma serivisi nziza bituma noneho agabanya izo yavanaga handi yita kuzi wacu Rwanda. Ariko izo mu Rwanda babona ari sawa ni nziza n'ubutaka noneho ubwo ubungundu ngo rwose batindisha dukora business igihe kirekire kuko batindashaka ifuko zo mu Rwanda zikundwe kurenza neza niza ibindi bihugu. Ubu rero ubu ni isoko nabonye ringo ariko saba bimeze neza nta kibazo. Abandi bakibaza ukuntu bajya muri Dubai kujya guhashakira ubuzima bashingiye ukuntu wowe wavuze ko wagezeyo nta muntu usanzeyo nta n'amafaranga ufite ugatangira starago kugeza Christian bikunze akaba arimo noneho yohereza umusaruro abanyarwanda bahinga hano akawujyana muri Dubai no hanze yaho gatoya ndumva utagarukira Dubai gusa ukeneye kujyayo we bigenda guha bigenza ate ubu byaroroshye sabe urwose urwanda na Dubai kavuga UAE rwanda na UAE leta zunze ubumwe za Arab Rwanda na UAE turakundana mbese turavandimwe dufite abafite ambassade anga mu Rwanda urwanda rufite ambassade muri UAE mbese umunyarwanda ngo muri UAE cyase umwara wo muri UAE uranga ari isanga kujya Dubai mu biroroshye ifite ambassade hanuri birakorohera uretse na ambassade ko Dubai ni igihugu cy'ubukira rugendo cya business hari ama agency ya travel yakora ingendo satwa bari bakora visa na ticket ushobora kujya wote ndashaka kujya Dubai ufite amafaranga yawe bakora visa bakora na ticket ubwo ntushobora kujya Dubai udafite umuzanye muvugana ufata ku airport kugira ngo ugufashe kujya ku hotel wa cyangwa se niya gushakira aho kurara handi hotel ihenze hanu wari muri nka paritema ukaburi mu shaka ubuzima singakira cyarya bigoye kera nkatwa nagiye ndi mutoye anga batamba bizimo ndumwana ngo naturuka bibanwe ngo njye kushakira biza
hanze ndagenda kandi nambere ko ngende icyo ntabwo nakivuze mu Rwanda abandi amafaranga gatatu naho bakuriye amafaranga hano mu Rwanda murakaza ati ntashobye Dubai nza guhabiza harongwe undi turasa 300 y'amadolari handuye 400 mbere yo kuwa Kampala nje ariko nyine byarangiye abose bandi amafaranga baraho ngo turabona n'inshuti zanjye buryo kizaba ntashobora kukigarika naho kije ku nkumwe muri bo naragiye abona mu guye bahanzwe duke mupira ntiyagira amazi nk'ikimwe waje rya isimbo ndamaze kimwe nje biramutungura gye isoni ariko nyumwe ngira ko ntacyo bimwe nsiko kumwe ko ntacyo bimbwiye niho murakariye ntabwo namurakariye yari umuntu mukuru nduto papa mukuru ntari umwana wa nta kibazo imana ni ibiza biri imbere ubwo umuntu wenda n'urugero w'umujene uri hano nta kazi afite ari Kigali urabizi neza ko akazi karabuze urubyiruko hano hanze benshi barashomye agashomeri kararyana umuntu noneho wifuza nayo kujya gushakira ubuzima Dubai uretse kuba viza iboneka biroroshye yego viza iragurwa no kuba Dubai birahenze nkurikije ko bidusobanuriye we yakora iki yahamagara Christian yakwandikira kuri email abenshi bazi uko uzabafasha kugerayo ngero ntacyo nabafasha namba beshi ubu bintu byose biri clear biri ku murongo kujya Dubai rwose biroroshye pe n'umuntu ashobora kuva ifiyongwe mu cyaro akaza ikigaragara tikete kujya Dubai Rwanda ni transit cyaba tinya kuba tindajya Nairobi mpere yo muri Skare ndajya muri Ethiopia ndariyo ariko ubu uva Kigali ya Dubai ushobora kubura biroroshye sasa ndero cyambe ni ubushobozi n'amafaranga agomba kuba afite cash agomba kuba afite cash kuko Dubai si muri Afrika arababyeshye muri Afrika ngo ni muri Afrika ngo ni Kenya Dubai uji kujyayo muri na saa 6:00 mu kirere ni muri Aziya so bisaba amafaranga bisaba amafaranga ya tike kugura visa no kuzabaho mbere mu gihe utabona akazi ubujyayo ushobora kuza kuri visa nta ma visa atandukanye yitwa visit visa nyine ya mezi atatu niya gufasha ukaza Dubai ugasha mu yozo turomwa mezi atatu ushobora kuba uri mushakazi nk'abandi bose ukareba utanga ama CV ahantu hatandukanye ubwo ushobora guhamagara ugakora interview ukabona akazi kuko ntushobora kubona akazi uri ahangaha saa kuba uriyo kandi ahantu hose niyo uvuye no mu Rwanda uvuye mu cyaro kazi Kigali birakugora ahantu hose urasurviving so cyane no kuba uzi ko aho ugiye siwanya aho ugiye ujye gushakisha bizanga cyangwa se bizakunda urabiteganya kuko ababazaga bikanga bagasubirayo naho byakunze so rero cyose no gutegura gushaka amafaranga ni tike ni visa no kuzaho mu gihe utabona akazi none nka minimum y'amafaranga umuntu yashaka wenda tuve muri babandi babateka mutwe batekera umuntu mutwe bakamurya amafaranga minimum y'amafaranga donc ubaze visa ukuntu ibone ko bitewe n'amafaranga amafaranga y'urugendo no kuzabaho by'igihe gito umuntu ahiga ubuzima umuntu yateganya nk'amafaranga angahe arabajene bafite amatsiko ndimo nababariza kabisa so ticket yo biterwa na season hagiye usanga indege zahenze hagiye usanga ziri kuri make ariko niyo zahenze ntabwo zahenze ntiyenze amadolari 600 Rwandeye none ubwo visa n'amadolari 300 ubwo niyo ya 3 mois ubwo ubu ufite visa na ticket none kuba yo byibuze muri amezi atatu turabona akazi watega nk'amadolari nka magana atanu kuba muri yamazu nk'amwe wabanje kuba nk'abaganga bagande ubu ngo hari meza ntabwo ari nka kera ubu byarahindutse ubu hari meza rwose ubu abantu bariho neza ariko nabwo ntabwo ziba zihenze amadolari nka 500 dufate itike 600 amadolari 500 yo kuba wishyuye inzu no kurya urya nyine urya bitewe no kuba ufite nk'amadolari 1,500 ufite nka miliyoni ubona 500 imwe na 500 imwe n'igice waba ugiye gushakishwa gushakisha ubuzima wewe ndashoye kuko ubuzima bwose ni ugushora urashora ubahomba ugomba kunguka bareka shore n'ibyemera nzakomeza ufite nani tiketi yari 5 byanze uragaruka bikunze ugakomeza ariko ukaba ugiye gushaka akazi ntutoronye akazi ko nzagakura wapakira kontineri wenda ushobora kubona cleaner muri mu shopping mall wakujya kwininga muri shopping mall ntabwo bisaba kubuza icyarabu oya cyangwa donc hose ni icyongereza gikeya kiraho ngaho n'abatagize ngo gikeya gito kuba wavuga uti cyane ukajya kubura mu mall ko njya muri akenshi abantu bakininga muri shopping mall abakubura mu mihanda abenshi n'abanyakenya n'abagande n'abanigeria n'abanyarwanda ndabona
Yes. Kandi ubwo suko batabimye akazi nuko batagasaba. So rero nta kazi kabi. Kose akazi kose ngenda gakora. Akazi ako bita kabi kaguhesha kandi keza cyane. Yes. Gusa nimbo urugero nimbo ugiye ukahembwa amadolari nka 500 cyangwa 400. Kandi kakenshi nk'aba bantu bafite akazi ka bafite accommodation bafite amazu bararamo y'akazi. So amafaranga na urabika urayapangira bati nimba mpembwe 400 ndarya 200 mbike 200 we nazafashe n'abasigaye inyuma. Ariko n'ubugiye ngo niwe 400 weekend ujya gusohoka ujya kunywa akayoga ntacyo uzatunga uzatana undi wiwa ukiwa wundi. Ariko no focus ngati mfite ndahembwe 200 mbike 200 nzamara umwaka wenda imyaka 5 mfite icyo mfite mbivemo nikorere bizagufasha ko nubugiye ngo ugiye kwinjira Dubai hari biza byinshi cyane ubigiyemo rero uragenda ubudeviye erika ubugiye kabisa Dubai ishaka we street nimba ugiye kuri iki ukurikirane icyo ugiye kujyanye kora akazi ka utahe kuri byawe uyibona sabecia na ugende uyibona karagacira na ugende we akoreye ngo uhite ugiye kuyabyinira weekend ya Dubai urebye nawe yakurangiza itangira kwa gatanu itangira kwa kane nimugoroba bwo kwa kane weekend kwa kane bose zinyuma saa 6 nta kazi gahari wahagiye muri weekend kwa gatanu ku munsi wose nta kazi kuko weekend baricuruza kweri kweri aya bana bose babameze neza. So cyewe weekend ya Dubai sinyize pe nakweshye weekend ni ukuryama n'abanyishiti n'abagenzi abanya Dubai barabizi kisa no umuntu ubera mu kazi no mu rugo kabyarafashije pe byarafashije rwose kandi shimi imana ko imyaka mbaye Dubai ndagerageje rwose abantu twara Dubai bara no barabona interview bakundi Isimbi TV cyane ni inshuti zanjye nta cyane ikibazo ni mbese ni iby'agaciro kandi ni n'umugisha kuba udacanga uri uvumwa ucanga uragutuke hariho nabonye kuri muri comment ndaseka cyane ngo hagati yo kariyemera sinaravuga no umuntu umwe uhora uvuga ku isi ntago abantu bakuvuga neza bose kandi no umuntu uhora uvuga ngo ndakazi si ndarafashe mu type koko ndumahe ndarabitinze ntibizagukinege ntabwo abantu bakuvuga neza ku isi ngo bikunde na Yesu yarageze baramubamba hari uko ngakwera ko utembere ari uko ngakwera ko akwanze gusa ntacyo munako ariko burya uyu uko ngakuvunika kuruta ko iyo munakwanga ni uvunika wowe iyo utamwanga waravunika arakona kika umutima wawe ufite ikibazo ariko uyu mubaye flexible niba atera imbere ufite ikintu cy'urwango muri wowe umuntu ntibishoboka kose ntibishoboka ntabwo bikuru byakunda nonye mbwira bagenzi banjye utwa na Dubai tubanye imyaka myinshi cyane dukora akazi tureka amagambo ariko hari abanyarwanda benshi cha turi benshi pe ariko icyo nkundira abanyarwanda twari turi Dubai duheshe igihugu cyacu turiyubaha ntushobora kumenya Rwanda ngo yibye ntushobora kumenya Rwanda ngo yakoze ibi hoya twose abanyarwanda Dubai ahesha agaciro igihugu bafite amanota meza pe tubafite na ambasade kose tutaradufite reka shimwe ambasaderi wacu rwose ndamukunda ambasaderi wacu n'umugabo kuva yaza muri Dubai turishimye ambasaderi wacu na konsera wacu n'abakorana rwose reka mbashimire abantu b'abagabo rwose muri ababyeyi ntabwo muri abayobozi muri ababyeyi nta munyarwanda ugiye ikibazo Dubai ngo babe badahari mbese n'ababyeyi bacu rwose dushimye Imana yabaduhaye dushimye ubuyobozi bw'igihugu bukuru abaduhaye kuko nababyeye pe ndabakunda cyane nabonye ngo muri business ya mu byo muri business zitandukanye yagiye gukora mbere yuko winjira muri Dubai ngo ntago atubwiye ko yigeze kuba umwogoshe nibyo ntago nogoshe sina nabizi uwo muntu nyine uwo nubwa ngo kajya mu karemera ngo uri niwe ukora ubugiye ngo ibyo sinzi ko gusha pe ntakubise uretse nubwa ngo uretse ndabona ko gusha umusatsi bwa simbizi njya muri salon cyaje nzipe ariko nabikora rwose igiye nakogosha hanicyo bitwa business n'ose ginafuna ifite sodo kwafire iyo nze kubona nzi niyogoshira rwose bitwa shitunye bakwafire benshi cyane ubuzima nabayemo nabaye n'abantu benshi cyane nko bakwafire ifite bakwafire banyogosha kuva ndi umwana n'ubwo baracyakora nibo bantu banyogosha bandi kumwe nabo mbese kogosha nabo rwose nkunda cyane pe nako kogosha ngiye mbise kuko nzanabyiga sabyiga pe ko ugomba kujya ahantu nzabona sodo kwafire n'inanga twifitemo umuco wo ugupinga akazi koroheje kandi ngenda kuba kuko buri wese afite aho ahere. Yes. Uyu umukwaferi atunze umuryango we abenshi bafite abagore n'abana bafite n'amafaranga ukavuga ngo umukwaferi kandi uraho ntacyo ukora
kuvuga ngo mukwafi. Kandi abenshi ni bo bapinga. Abantu badafite akazi ni bo bapinga. Nonese umuntu utica akora ni we uvuga. Umwanya wo gukora abavuga akiritika abandi. Aho yakoze akazi arivura mutima we akiritika abandi. Twose Imana ibabari. Hari agace bavuze ko i Burundi mwakuriyemo nabonye abantu bamwe Burundi bavuga ko batakazi ariko sinzi niba akadusobanurira neza gusa nabonye hari umurundi washyizeho commentaire avuga ko ako gace akazi neza kabamo n'abanyarwanda ariko wabikiriyaringa kugira ngo abantu bamenye neza mu by'ukuri aho wari utuye wenda nabo mwakuranye banahibuka hari abahazi muri comment bagiye benshi twanakuranye bagiye bashyiramo comment ni mushiha ubundi ni muri mu ntara cyankuzo cyankuzo komine mishiha umuntu utazi mushiye usanga umuntu ari mu cyaro atazi Kigali cyangwa se umuntu agasigari atazi Nyamirambo so rero mushiye hari rwose uzumva n'amateka y'urugamba abakuru bacu bagiye benshi bava mu Rwanda bava za Congo bacaga mushiha bacaga mushiha uzumva na nk'amasamba benshi bamwe bo cyane baca mushiha kunsha hari nka transit y'urugamba so rero aho utazi mushiha naba afite amateka akomeye cyane benshi bishimiye ukuntu Christian ari umusore wari utuje mu kiganiro muri kamere ni gutyo uhora shaka sabere rwose ni umuntu utuje kuva na kera mbere sinavugaga ariko ndavuga isi yatumye mvuga mbere sinavugaga nari muri shaye mbese ngira isoni mvuga amagambo make ayo mbajije ariko ubu ngusigaye mvuga usigaye mvuga kuva na kera pe kuri nk'abana twakuranye barabizi no mu ngubu kandi mvuga bikeye ariko biramfasha kuvuga make akwiye pana menshi yo atari ngombwa ikindi kandi ari kintu ntago nashimiye ibihugu byatwakire byakira ababyeyi bacu igihe cy'ubuhunzi byatubaniye neza kabishimiye ndera bagenzi banje b'abarundi bari interview njye mbona bariyo bashimiye rwose bakiye ababyeyi bacu kuko twavuge twavuye turi abana ariko ababyeyi bacu barabakiriye baratubyara turakurira turataha hanyuma se Christian ubushize ko ariryo ubushize watubwiye ko uri ingaragu cyangwa ntabyo yatubwiye nayo kubwiye arawitubwiye none se ntabwo bikugora kuba urumva business ukora iragutse cyane ni business isaba imbaraga isaba gutekereza isaba kuba uri ahantu uri mu Rwanda uri muri Kenya hehe ugiye muri Dubai bisaba kuba uri ahantu hatandukanye birakorera uri umusiribateri cyangwa uramutse ubonye urubavu mbonye urubavu byamfasha pe kuko mu kintu kimbanga byo ngubu nuko ndi yenyine yo cyo mungu mbibona koze byose ubi step sigaye no kubona urwa rwanya nkunze runkunze apana kwa unduza fona foe nta rukunda afite naye nka mukunda kuko muri iyi minsi ko rumvise ngo kwa bakobwa bakundi kofi ubu rero baraje baze abi kofi ndabaza abi kofi byo nkore ndabise abi kofi byo nkore ndabise be nagize ibazo bikomeye mu rukundo cyane niyo mpamvu bakobwa najye mbona nibazo bikomeye mu rukundo sinavuga kuri kamera ariko mfite narize kuko nabaye hanze imyaka myinshi cyane so rero kandi nkaza mu Rwanda nkwagiye gitoya kugira ngo umenye umukobwa biragora ashobora guha urukundo mu kimwe uri mu Rwanda cyangwa se bibiri wagenda agahita yisubira mu bye so kandi ngaruka ugasanga yasubiye ku murongo kandi ngira impuhwe cyane nkirekura mu mpuhwe zanjye urumva ushobora guhura n'umukobwa aho n'ibibazo bitandukanye kumugira impuhwe mbese ukumva umuri kumwe kandi utazi we ko yifite ibindi bigatuma agutera ikibazo mu mutima kumva urababaye mu rukundo ariko ubu ngubu inshallah mugani wawe arawe imana nibishaka ndashaka urugo kuko umugabo umuntu w'umugabo ariko ayashyatse cyangwa uzizira gute ko uje kukureba wowe adakurikiye ibi business watubwiye ukora imana senga imana yatumye imbo umeze uko umeze ubu ngubu nzabifasha ngo byose ni imana kuko ngiye ntabwo nabishobora kuko umuntu ni mugari ushobora kumenya umuntu nkuko natamenya ariko imana niyo ishobora ngo amatungo ni ajya bigitungo cyo ubutunzi ni iki ngo umuntu abihabwa n'Imana n'ababyeyi ariko umugore mwiza muhabwa n'ubiteka iyo uri Imana niyo igomba ko umugore nkwire ko ibonye ko nababaye twatika kiseke mu ruhure nk'umugore mwiza uzamfasha mu rugendo rusigaye imbere yego nigize amahirwe mfite mu mwana wanjye muri TV nakoze navuze ngo yavuye mu ishuri ariko ntiyavuye mu ishuri yize yaranyize imanite atanya na university so ariko ni ukora byose no bikora niba coordinating byose kabisa bikandikora neza kana mushimire petit frere
Ubu bari mu kazi ngendanga ufite ari Dubai port agiye kuza amavuka atwe ku airport ari aragiye nimugoroba so ye niyo nabana hari biri ku murongo okay biri ku murongo hanye ngavuka imwe hane gura 50 cyangwa 100 hari ya igura ngahe hari ntabwo zgusha kwivuka tugusha ku ikarito ahazarabuze zarazamutse nibenshi bazishaka ari kunyumura abana modukeye simwe no kwicara by'amafaranga yicaye ntabwo yumuka inyuma agenda arumuka ese Kristiya kugira ngo ibindi bintu byanzure tubiveho nta gitekerezo waha nk'abantu bafite amafaranga bari hano mu Rwanda kijyanye na business wabonye iri vide hari hariya muri Asia ku buryo bashobora gufata amafaranga bakajya ibyo twezi nahanga mu Rwanda cyangwa ibyo dufite hano mu Rwanda kwa babijyanayo cyangwa se bakabibagira service runaka bajya kwacuruza nihe gap wasanze hariya mu byanya na business ku buryo harangira abantu Dubai rero nta gap iyo ko Dubai muri wese cyane ku Dubai ni siyose Dubai ntushaka kubona gap nimwe akantu kose kakari mu buryo isoko rya Dubai irimo abahinde cyane umuhinde uzikora umucuruzi ukomeye cyane isi yose abayirimo ayikontrola kuri business rero akantu kose kaba karimo nk'amavuka twitwa turwana cyane kuko nk'amavuka ava muri Kenya agura macya Dubai kuko aza muri container cyase mu ndege hariya Kenya hari ndege nyinshi cyane transport bakabahindukira usanga twebwe no kunyeto dufite amavuka meza tugatuma bayakunda ariko kuri transport biratugura yes ariko ikintu dusaba Dubai wakora kirimo gap ntacyo kabisa ariko byose ni competition ntushobora kubona isi ntushobora kubona ari gap wazamo bitewe nuko wahaye abakiriya bawe ikintu n'umugisha wawe urakomeza kuko ikintu cyose ni umugisha no gufokasinga no gufatira no kugira intego kuko nkatwe nkanjye ibyo nkora ntabwo harimo benshi babikora ariko ntabwo nareka gukora hari abandi bajyana avoka Dubai barahari nasanze iyo natangiye babakora ariko nenda gukora ndo zaza na bakore rero ntago nabwo umuntu ngo wikora wiza kwera ko hari iki ngiki oya nawe ngwino ushobora gusanga wowe afite umugisha kuruta wa wundi usanzemo so nk'ikindi nk'abantu bava kuza Dubai kumva icyo kintu nge nkihagira barabanje ngo naje ntinze ngo akazi karapfuye ngo nta mafaranga gihari oya ushobora kuza uno munsi ushobora kwajya uno munsi Dubai nge mpamaze imyaka runaka ukagira amahirwe kuruta ngewe mpamaze igihe kinini cyane nkuko nagiye banca intege ubujije kuri iki ngo nakazi kagihari kandi ubwo babimbwiraga baracyahari nenda cyahari n'ubuzaza abona amahirwe ye n'ubuza nyuma yaza abona rwose umuntu wese ajya akora ikimujemo kandi cyiza ntacyo cyiba intege n'abandi hanyuma uheruka inanga aho ufite indirimbo wari watugejejeho irimo umudiho wa gakondo indirimbo iryoshye cyane nari nayihaye abantu kuri YouTube channel ya Mugunga Christian ubu ngubu udufite iki waje mu Rwanda wari ufite umwanya muto wa business muri business ntabwo wabashije gusubira muri studio wambwiye ko ari ibintu ukora nyine byo kwishimisha kugira ngo ushimire abantu bitewe n'amateka ubu ngubu bimeze bite usubiye muri studio cyangwa ni yayindi ugifite sabenye ntabwo nari kubipamya Rwanda ubutumwa bwanjye ngomba kubukomeza kubutanga niyo nta si business najemo ariko naje kugira ngo ubuze mpu ntabwo ubutumwa abanyarwanda mbese navuye naje ejo bundi mitanya muri studio rwose indirimbo iri muri studio zishobora gusohokera cyangwa ejo bundi bayitegure rwose nawe n'indirimbo nziza nayo yo gushima yo itaka u Rwanda rwacu ese ikijyanye na corona hariya hanze nzufinyo gatoya iki kimeze gute nayo irahari nyinshi ariko bafite kuno bikontrola kwambaga nko kwisa gapfunga karambarwa social distance irakoreshwa kuko hari ya kwa abanyarwanda ubwo mwa bacu 10 utama gapfuka mu Dubai na ubu ngo imbere ya amadolari 800 ubu ni amadolari 800 utama gapfuka ubu ngo ni amadolari 300 umuntu wese aririnda Dubai kuko Dubai irimo abanyamahanga benshi cyane bari kontrola ku buryo binda icyabateza ibibazo nta muntu ukiruka nkaho ngagapfuka mu ngaho reka haba ubutaka ubona abantu bakambara bamwe bacungana na police ehe Dubai ubwawe urakiyambika ntabwo nawe yongwa amaka ubwawe ngo gukambara so ariko mwenye abanyarwanda bo Rwanda no rwacu ko ikibazo cyaba mu Rwanda nawe cyabageraho bakwisa amabwiriza yo kwinda corona bagapfukamunwa bo bayi intera kuko ninyirwara nza ushobora kwirwara nge ntabito nkaje kondoza abasigaye mu rugo bakaba victime yanjye so kamara gapfukamunwa tushye mu intera kuko tuba
dufashe igihugu ko kitwitangiye kiba kitwitayeho kuko n'uhabwa benshi uzateza igihugu ibibazo kuko amafaranga yabize akamaro afasha abanyarwanda azajya kuvuza bamwe barwe atwe twabize y'uruhare so rwose abanyarwanda bagenzi bavandimwe banjye wabiriza amabwiriza kwirinda corona. Okay. Hanyuma ikijyanye n'iyo ndirimbo izasohoka ryari? Uzasiga uyisohoye cyangwa uzabisohora nanone nugaruka? Ujya kubona nka muntu uragarutse. Indirimbo ifite umuvandimwe wanjye yitwa Imarito, ndamukunda cyane, inshuti yanjye, ni inshuti yanjye kandi n'umuvandimwe, mbese niyo ntabana hari arabimfashamo. Iri mu studio no mushobora kurangira audio cyangwa ejo niyo kandi niyo najya kitara niyo najya nitararangira ishobora gusohoka ibingwa yabikora. Okay. So no video nayikora ngarutse kuko nashaka gukora video nziza cyane. Iyi video yayo nashaka gukora video nziza cyane pe. Okay. Gukora video ndashaka gukora part imwe hanze n'inkekura mu Rwanda kuko hari ibyo ibimo ngomba gufatira hanze indirimbo yanjye. Okay. Ubwo uzasubira hanze ryari? Rwose hejuru ni ngomba kugenda. Ushobora kubona agahita bavuga bati Christian Amonya arahari kuruko ushoboye mu Rwanda ngomba afite iminsi ibiri gusanga muzangenda. Ubwo ejo ushobora guca cyane rwose. Okay. Mbahumba u Rwanda rukunda cyane. Hey. Mbese nkari mu Rwanda mba numva nufite amahoro. Mbese iyo mbonye Rwanda yari irandinze ku airport ndeba gutya hano banishimye mba munezero mwinshi cyane. Okay. Kigali yarakuze uhita ubona amatara nka nijoro ubona amatara ahantu henshi cyane. Kigali yarakuze rwose mba numva nishimye. Yego tugana ku musozo Christian, ushize hari message wavuze wasorejeho nabonye abantu bagiye bakotinga muri comment section uvuga uti kubana neza na bose kuko abantu ari bwo butunzi. Ubwo noneho message wasorezaho nk'isomo wigiye muri business mu gihe watangira urugendo Dubai kugeza uyu munsi, ni iyihe message waba kurikije ukuntu watangiye bigoye n'ukuntu ubu ngubu bimeze Christian abone umwanya noneho kuza gukora interview? Isomo rya mbere nabonye kandi nasangiza abagenzi banjye gukunda icyo ukora, ikindi ntugire ishyari ukifuriza mugenzi wawe ko atera imbere kuko sabe natera imbere bizamfasha ko sabe natera imbere nkakenera ubufasha azamfasha ariko nawe atateye imbere nzamfasha se. Nifuza ko abanyarwanda twese twaba umwe none nimba icyonzi icyo nshoboye nkagisangiza sabe cyangwa undi mugenzi wanjye niyo somo y'ubuzima kuko nkanyu ngiye ndanga kubera no kubera abantu no kubera abantu bafasha akaboko no kubera abantu bankunze mbese ndashimira abantu famiye nahuye nabuze Dubai. Famiye zamenye Dubai niyo umuryango wanjye ukomeye cyane. Abantu bagiye bampa akazi sinavuga amazina ni benshi cyane, ni mbese ni famiye ikomeye cyane nkunda, mbese bampora uruhande bangira inama ikibazo cyose najya bakifashamo. So rero ikintu cya mbere ni urukundo, kumva ko mugenzi yatera imbere, ntubone ngo kana gatine ngo ugire ishyari none ngo sabe afite views nyinshi cyangwa ugire ishyari nawe kora kugira ngo nawe ugire views. Kora ibyiza kuko ibyiza biguhesha ibindi, nujya gukora ibitari byiza abantu bazaguhunga. So rero numvaga nabwe abanyarwanda kutagira ishyari, gukundana, kumva ko turi umwe kuko turi bene igihanga twese abanyarwanda, abanyarwanda bose turavukana, twese kumva ko turi umwe. Christian ndamushimiye cyane, namwe nshimira abarebye ikiganiro. Yababwiye cordoneze uburyo mwamubona ni kuri social media, nta nimero afite kuko n'umuntu urumva mu Rwanda navuga ko ari nko muri transit agahita asubirayo. Email nayanditse hano hasi ku kiganiro ku buryo byaborohera kuba mwayipikinga mukamwandikira, cyane cyane abari hanze bakeneye kuba umupartenere wa Christian muri business. Nababwira iki Christian wakoze cyane, nizere yuko abantu batazongera kundenganya. Ibihe byiza. Urakoze cyane. Nshimira abantu bose bakombase muri baje muri comment. Aba mbese harano baje ba comment niza cyane nazikunze pe. Nazikunze ndabakunda cyane, reka mbashime, reka nshime mvuge no kuzina wanje uri mu Birigi. Mbese uhamya isama. Twose nareka mushimira na famiye zose zazanye zose ziri hanze. Abantu bose muri Isimbi TV ndabakunda, Isimbi TV muyikunde, ni umuyoboro w'ibyiza kandi tuzakomeza gutanga ibyiza. Murakoze cyane. Sawa.